Hello dear friends, ndongeye kubasuhuza nanone nk'uko bisanzwe ni Twidagadure Show ikomeza kubagezaho amakuru agiye atandukanye kandi amakuru ukwiriye kumenya utagomba gucikwa. Murasuhuzwa rero na Claude nk'uko bisanzwe abifuriza amahoro y'Imana ndetse n'imigisha myinshi kuri mwese. Noneho anababwira ko gukanda subscribe ntabwo bisaba iminota myinshi, ni amasegonda makeya, isegonda rimwe waba wakanze subscribe, wakoze share ndetse wanakomantinze baduha igitekerezo cy'ibyo tuzagukoreraho. Nk'uko bisanzwe rero ndagarutse kandi ngarukanye ibakwengera mu mbagezeho amakuru mashya, utuntu tugiye dutandukanye nk'uko nabibasezeranyije. Nk'uko hashize iminsi itari mike cyane kandi itari na myinshi cyane, TikTok bashaka kuyica muri Amerika kuko ari application y'inshinwa, ubwo leta ya Amerika yavugaga ko TikTok abantu bayikoresha muri Amerika ari benshi cyane, gusa nyine bagasaba ko niba bashaka ko TikTok ikomeza gukorera muri Amerika yagurwa na Amerika, ikaba umutungo wa Amerika, ariko Ubushinwa bwo bukinangira bukanga ko bukabihakana, bukabyanga, bukabitsembera kure. TikTok Amerika yavugaga ko ari urubuga rw'Abashinwa rukoreshwa mu buryo bwo kuneka Abanyamerika, mbese ari application ishobora gutanga amabanga ya Amerika, mbese akagera ku gihugu barebana y'ingwe, aricyo Ubushinwa bahanganye mu bukungu. Ni nk'uko rero nanjye nagarutse nk'uko nababwiye ko nzajya mbagezaho utuntu tugiye tugezweho. Instagram nayo yagize gutya iragenda iratangaza. Instagram yatangaje ko igiye gushyira ahabona porogaramu yihariye ya Reels mu guhangana na TikTok y'Abashinwa. Nk'uko rero Instagram irimo gutekereza kuzana porogaramu yihariye ya Reels, igice cyayo cy'amashusho magufi, mu gihe TikTok porogaramu y'Abashinwa igikemangwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko natangiye bibabwira. Nk'uko rero ikinyamakuru The Information bitangaza ko ubuyobozi bwa Instagram umuyobozi wa Instagram Adam Mosseri yabwiye abakozi b'iyi sosiyete cyangwa se iyi kampani iby'iyo gahunda nshyashya muri iki kigo cyabo cyo kubagezaho ibintu bigiye byiza, gutuma application yabo ikora neza. Muri iki cyumweru rero Meta ya sosiyete ibarizwamo Instagram ntiyahise itanga igitekerezo kuri aya makuru ubwo BBC yabiyisabaga. Mu kwezi kwa mbere uyu mwaka, Perezida wa Amerika Donald Trump yahaye TikTok iminsi 75 yonyine yo kubahiriza rero itegeko ryasinywe na Perezida Joe Biden we yaje asimbura, risaba ko iyi porogaramu igurishwa cyangwa se ihagarikwa muri Amerika, igahagarikwa n'ikoreshwe. Bivuze ko Instagram TikTok irahemba neza cyane, irahemba. Urumva bayikuye muri Amerika hari abantu benshi baba bafashwe ku nda, kuko mu makuru cyangwa se nk'uko mubibona namwe, hari n'abahanzi bagiye bareka umuziki bakawugendamo gake kugira ngo babashe gukorera amafaranga ya TikTok. Urugero nabaherezamo umusore cyangwa se ni umupapa, bamwita Jason Derulo,
urabona ko ibintu ashyize imbaraga cyane ari ibijyanye no gukoresha TikTok cyane, agahigwa umufungo. Trump yavuze ko ashaka uburyo bwo kugirana ubufatanye bwa 50-50 hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubuyobozi bwa ByteDance. Nyirayo ariko ntiyanasobanukirwa uko bizakorwa. Ubutegetsi bwa Biden bwagaragaje impungenge z'uko TikTok ifite abakoresha miliyoni 170 muri Amerika. TikTok ifite abayikoresha miliyoni 170 muri Amerika. Ishobora kwifashishwa mu Bushinwa mu buryo cyangwa se mu bikorwa by'ubutasi no kugena ibitekerezo bya rubanda. Urumva ibyo Biden yashingiyeho arimo kuvuga ko TikTok ishobora kugira guhindura ibitekerezo by'Abanyamerika cyangwa se ikabakuramo amakuru mu buryo bugiye butandukanye. Niyo mpamvu rero atifuzaga ko TikTok yakomeza gukorera mu mujyi cyangwa se muri Amerika, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Gusa abatavuga rumwe n'icyo cyemezo bavuga ko kuyihagarika byaba ari uguhombya Ubushinwa cyangwa se guhonyora ubwisanzure bw'itangazamakuru. Mu mwaka w'2018 Meta yari yashyize hanze porogaramu yigenga yitwa Lasso kugira ngo ihangane na TikTok, ariko iyo porogaramu cyangwa se iyo application ndumva mwese mutayizi, ni benshi mutayizi, nanjye ubwanjye nibwo nayimenya. Urumva ko ntacyo yari gukora kuri TikTok maze ugafata hirya no hino ku isi. Ariko nyuma iza gufungwa, yarafunzwe kuko n'ubundi nta kintu yari kumara biragaragara. Aka gakuru rero nari ndimo kwisomera ntambutse ahangaha, dore ko mba ndi kwisomera ibigiye bitandukanye hirya no hino. Nubwo nikoreje ku Nyarwanda mbona aka gakuru nshobora kukababwira ko Instagram nayo igiye kongeramo akandi kantu ariko kiswe reel cyangwa se reels. Ubwo kuri njye ndabona gashobora kuba ari nk'akantu ari nko kuvugurura nyine gutya kuri TikTok ushyiraho akavideo kakarebwa, amafoto no kuri Instagram niko ishaka kubigenza. Ukazajya urafata wenda nk'indirimbo ugashyiramo video yawe, mbese abakobwa babyita gusireyinga, cyangwa se ugafata nk'ifoto ugashyiramo indirimbo. Niba wabonye nk'indirimbo nziza wenda nk'umuntu wayikoresheje, nawe ugahita ugira kwa kundi bavuga ngo ushaka gukoresha iri jwi, nawe ugahita ubikora. Ndakeka ari byo Instagram ishaka gukora nayo kugira ngo irebe ko yakwigarurira abakunzi. Ubwo rero ndabashishikariza gukanda subscribe, dore nibwo turimo gutangira amakuru nk'aya azajya araza, muyabone kandi muyabonere ku gihe. Ndabashimiye rero, mukomeze kugira amahoro y'Imana nshuti bakunzi muba mukurikiye iyi channel yacu yitwa Twidagadure. Nawe widagadure